True. Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho uyu munsi itorero ndamutsa rya RBL ryabategurira igice cya mbere cy'umukino witwa umutima w'umupfapfa wanditswe na Kubwimana Seraphine unonosorwa n'itorero ndamutsa muri ubu buzima turimo dutunzwe no gushakisha imibereho bamwe barahirwa bagatunga bagatunganirwa naho abandi bagahora bagerageza ari ukuzamuka no kumanuka ariko burya hari byo umuntu atiha harimo n'ubuzima kuko ubu ntiwavuga impamvu wumva uri muzima ntaho ubabara hari undi umaze umwaka mu bitaro ntiwavuga impamvu washatse maze ukabyara utaramara umwaka hari undi umaze imyaka irenga icumi ku musozi wo kubura umwana niyo mpamvu tuvuga ngo ntawiha ahubwo habaho guhirwa umunsi wahiriwe ndakwinginze ntuzakubitira undi kudahirwa cyangwa ngo umunegure kuko ijisho rikureba rikakuremera nawe riramureba n'uko igihe cye kitaragera dukurikira umukino Abdu, ni wowe hano ku ishuri cyangwa ndarode waje ryari yewe maze umwanya mpagaze hanze nitegereza uko umukobwa nkunda byinana n'abana winerisoni we Sabri karame Abdu ndagukunda cyane nukuri rwose nakwitegereje ndavuga ngo mbega urukundo Imana yankunze umunsi rwose impuza n'umukobwa ufite umutima umeze nk'uwo mwana muto niko shiri karame buriya bigenda bite ngo ujye mubana nawe uhinduke umwana simbizi n'ukuri gusa igihe ndi kumwe n'abana n'icyo gihe mba numva nishimye mu buzima bwanjye nibyo mba numva umutima wanjye wuzuye amahoro mbese n'icyo gihe mba numva ndi ahantu nkwiye kuba Imana yarakoze kukundemera pe none se kuje kunda ku kazi byagenze bite umva Sabri karame nzamwe n'ibintu bibiri rwose icya mbere nari ngukumbuye nawe urabizi kutakiboneka ndabizi mukunzi ariko ntiwandenganya mva hanirukanka njya guteka nkagemura ngasimbura umukazana wanjye gukura mu bitaro aho agataha akajya kuryama ndabizi rwose sinabikurenganyiriza Sabri icya kabiri ni iki rero icya kabiri rero nuko noneho numva niteguye mu mutima wanjye ngomba kukujyana iwacu kubwira mama wawe ko ari njye mukobwa ukunda cyane rwose afite abashyitsi bazava iwabo havuka baje kumusura ubu rwose ibintu birashyushya bitegura naraye mubwiye ko uwo munsi aribwo nzamwereka umukobwa nkunda maze arishima koko we mfite ubwoba tu ushya waba ugira utabugira agomba kubimenya akamenya ko umukobwa nkunda atandukanye n'abandi bose atekereza abayisha bamina nasira na sauda n'abandi kugendana na Aisha udutwaye kuri moto byatuma gakeka ko ari Aisha none agiye kubivumbura we njye ndumva nifitiye ubwo nuko bimeze kandi rwose nawe ndagusabye ngo nyuma yuko tuvuye kwa mama ugomba kujya kureba pasitoro wawe ukabimubwira sibyo kuko rwose ndashaka kurongora sinzakomeza kwigunga afite umukobwa nkunda akumunyumvire koko none se nkubeshye rwose Sabri singiye kukubeshya sore wanjye gutaha muri ruriya ruzurunga na kuriya ngenyine rwose no kurya ibiryo cya rugaravu cyatetse birandambye sinkubeshya iyo bitashiririye biba birimo umunyu mwinshi urumva neza iyo atari wowe wabaye mwinshi amavuta abareremba hejuru cyangwa cyayoboreyemo umugezi kurya bikansaba kuroba Winsetsa Abdu ngo uryo banje kuroba none se nkubeshye umva rwose Sabri ndambiwe kuba umuseribateri rwose mukunzi wanjye nanjye ubukwe ndabushaka ni ukuri kuko mpingutse kwa muganga nta kindi nyogokuru ambwira ahita ambaza ngo urabona ntapfuye nagushyingiye Sabri numva agahinda urumva rero ko hari impamvu nyinshi dusaba kwihutisha ubukwe rero Abdurwe Imana imbabarire rwose nyogokuru wanjye ntazapfa atankingiye
ndamukunda cyane imana isabe kandi nta n'undi muntu mfite mu muryango nkunda nkawe ndabizi pe umuhungu we nubwo abahanze nta nkunda na gato njye nibaza niba ari n'amarume bikanshobera aha wabona buri yararakariye mushiki we ko bamuteye inda simbizi pe ngerageza kubibazanya gukuru ntansubize dukora iki koko mukece umugabo wanjye yakwinginze ngo tugutware hanze tukuvuze neza ukabyanga kandi ukaburushaho kuremba koko hanze se hanze bavura urupfu mu kabara kuki ariko wakiriye gupfa uwe twemerere tugutware ibindi biturekere ikiguzi byasaba byose twagitanga ariko ugakira n'ukuri imyaka maranye ubu burwayi irahagije ngomba kuruhuka gusa icyambabaza mu buzima ni kimwe gusa ndabizi ugiye kuvuga ko naje njyenyine sinzane n'abuzukuru bawe kandi ubaheruka ari bato si icyo cyakubabaza se hari ikindi mukecuru waretse rwose tukagurisha ibyawe tukakujyana ukabana natwe aho dutuye ko ari byo byatuma twese dutuza nuko niko se mukabara nagurisha ibyanjye umwana wanjye nkamusigaye kandi ko icyambabaza kuruta ibindi ari ugupfa ntamushyingiye ngo musige mu rugo rwe kuko mbazi neza ndabazi nk'uko uriya mukobwa yaguhaye iki mukecuru igiki buri gihe umuhangayikiye niwe uba utekereza wenyine uwiyemeje kumupfira koko ndenganyiriza umwana mu kabara indwara indembeje si we wayinteye kandi impamvu nashobora kumusiga gutyo wowe n'umugabo wawe narayibabwiye mumbwira kunjyana mugasiga mugurishije ibyo ntunze mwumva namusiga he koko ariko nawe mukecuru ko ari umwana w'imfubyi utagira undi muryango uretse njyewe sinabonye buri gihe azaha kunsimbura ariko umwe n'umusore bakururana ngo ngwiki yamutwaye bakabana ariko rwose mukecuru ukemera tukakujyana kukuvuza si ugukururana ni fiyansi we mu kabara yamuzanye kumunyereka ubundi rwose bakabaye baranabanye nuko hajemo ikibazo cy'amadini amadini gute mukecuru umusore ni umuyisilamu kandi nyina akomeye ku mahame y'idini yabo bituma bagenda bigura intege none kubera iyo mpamvu dore ntabwo biri kwihuta ariko muracyari inyuma rero gute idini budini ritinze umusore gushakana n'umukobwa akunda umusore nta kibazo afite uwo mukecuru niwe ukaze mu madini yabo sabure na wanjye kandi nawe akorera itorero asengeramo ku buryo nawe ateye ubwoba nuko batazamwemerera kubasezeranya kuhiga imaze nabure gushaka vuba agasanga umugabo we ubuse arabona uzatura nk'umusozi ku buryo muzagumana mu rugo rwawe nanjye icyo nifuza ni ugushyingira umwuzukuru wanjye umugabo wawe ataraza mu kabara ibyo yambwiye nabyanditse ku nkingi y'umutima ariko rero mukecuru twumve mbumve iki rwose twarihanganyuzana umugore utwite mu rugo iwawe abyarapfa gusigira umwana we none uramurera unamureresha umutungo wacu ngo umutungo wanyu mu kabara none se hari ukwezi kwigeze gushira tutakoherereje amafaranga se wamutungishije kugeza aho ageze humura ntacyo tuzamwishyuza ariko ntashobora kuba mu bazungura bawe nawe urabizi ko nta sano y'amaraso mufitanye ariko umutima w'ubunyamaswa mwawukuye he bana banjye ko mwagiye mu mahanga imana ikabaherayo umugisha mugatunganirwa ko mufite indi mitungo itari iyo yanjye iri mu cyaro mwarimu ibitindaho kuko ntibishoboka mukecuru ngo ngwiki twabiganiriyeho bihagije ubu uramuhagararaho ukanga ko tugurisha ngo tujye kukuvuza ageheze ariko igihe uzaba utakiriho uriya mukobwa azajya gushaka umuryango ego mana mukecuru
gushaka no gukomeza no kukuvugisha cyane rwose nuko n'ubuzima bunshika mukabara ukaba bunshika ntacyo mbikozeho uzakira ayo mazi mvuga bansanze iruhande rw'ibihaha byombi sinzi ko zatuma mbyuka ariko ubundi ibyo byose mwivugisha byahinduka ishyize nuko wabwira uriya uti umwuzukuru wawe uti niba wowe n'uwo musore mufite ubwoba bwa nyina iby'ubukwe nimubireke uzinga imyenda yawe usanga umusore namara kugutera inda nyina ntazaba akivuza ibyo by'amadini byanze kandi atangira ashakisha umuryango wa se cyangwa uwa nyina ibyo uvuga ni ibiki mukabara nibyo nibyo rwose yishingire koko Mbabarire ko mubujije kwita ku mugore wawe kandi amazi iminsi mishya byaye shumbushowe. Nta kibazo n'ukuri shanga. Abdul sarihe ko namuhamagaye ngiye kuza ntanyitabe. We namubwira shumbushowe. Bega Abdul ngo arankoze isoni. Reka. Bega ngo aranteza abantu. Uriya mwana wanjye ko namubyaye ari umwe kuki ashaka kuntera agahinda koko. Abdul? Yagukojeje isoni atese. Yaretse ngo azaza n'uwo mukobwa ikindi gihe nari naramumwishyuje kenshi niyamuzana arangije ahengera mfite abashyitsi b'abazawa abashehe abahajati ba imamu b'iwacu ku ivuko bari baje kunsura abaribwo azana iyo sereri hano ntabwo mbyumva neza ni gute se utabyumva Abdul ukunzi kakubaha yakoze iki cyagukojeje isoni muri abo bantu shanga shumba ndabizi ko umuhungu wanjye ari inshuti yawe yego ndagira ngo mugutumeho ugende umumbwire urutinyo ko ntazarindira kuzana abatarakebwe mu muryango we kuko nta n'undi wigeze abitinyuka uti nazarindira ko umukozi isoni aziyahura bigira inzira ayiwe witekereza kwiyahura shanga ubundi se umukobwa yakuzaniye Abuduri yanamubyara umwe shumbu napfa kandi muto kuburyo byashobokaga ko nshaka undi mugabo nka bya abandi ba ariko naravuze ngo ntazashaka umugabo akanyangira umwana mwizirikaho ndamurera rumwe none atinyuke koko atinyuke ariko rero kugeza ubu sindumva icyo umurega rwose Abuduru nimwiganye yego twariganye nimwaranyije mugatangira gukora mushakisha kugeza ubwo mwifatanije mugashinga ririya duka risudira rikanacuruza ibikoresho by'ibinyabiziga ibyo uvuga niko byagenze rwose kandi n'ubu tugeze ku rwego rushimishije twembi twarubatse yiruti warubatse wowe washatse umukobwa mwiza agatese wo mubaza washumba umwana wanjye maze igihe mubaza ni ariko bimeze bite ko wageze mu nzu yawe nk'abankurambagiriza utereka mfite umukobwa nkunda nkamusaba kumunzanira ngo mumenye akansaba kwihangana ndakumva inshuro nyinshi nkamubona ahetse abakobwa babiri kuri moto nkanamubwira ni mwana wanjye abiriye ukora ntibyemewe akisekera akanyihorera nkanagira amatsiko yewe nkamubaza nari ku umukobwa mwiza wambara akikwiza mu bukunze guha rifuti buriya si uwo umuhungu akanyihorera tekereza shumba tekereza kugira ngo njye kubona mbona ahingukanye agakobwa mara mbona na za bibiliya akagiye gusengera ruguru hariya yewe wivuneka fiance wenda muzi shanga ye njye n'umugore wanjye yamutweretse kera ye muranyumvira yewe nakuru ya mukobwa amaze igihe rwose bakunda amaze igihe kinini pe wari ubizi urangije uramushyigikira shumbu abagambanyi barakwira uricuti mbi shumbu ubwo wamugiriye iyihe nama koko wowe se ko wagiye guhitamo ugahitamo agatesi n'uhitemo uwo mu batazi ala agatesi nuko ariwo umutima wanjye wari warakunze nawe shumbu ariko ni ukuri twekuva kera rwose ibyo ngibyo ndavuze ngo ntibuzataha rero ndabivuze ndabyanzuye ntibuzataha mama ikise wowe uteye uturuka hehe nta n'isoni ngo iki uravuze ngo nditeshe umutwe utiteshe umutwe ndawitesha cyangwa ni wowe ushaka kuwunesha ndarenga byara nabi we niko mwana wa ubu wabuze umukobwa mwiza mu wo tuzi bakure mu idini bafite amahame ya kidini koko mama reka nkubwire ukajya kureba uriya mukafirikazi umva mama umukobwa nkunda n'uriya nakweretse
urumva neza kafirikazi mwana icyo wamwitikirije cyose ngewe ndamukunda cyane urumva neza impamvu nabanje kubiguhisha nuko narinzi ko ibibazo byose bizabaho kuko nta yandi mahitamo yarahari namukuzaniye rero ngo umumenye amagambo wamubwiye nawe narayamubwiye nyine kandi nubu nasubiramo Sumukobwa ubere umuhungu wanje ni wowe ubise yishimye abatishikira yakunze urudashoboka sinshobora kuzamwakira mu muryango wanje azajye muri bene waho nabo babyara abahungu abo bakafiri urashaka ko nyisubiramo yose cyangwa yarahagije mama rekera ayo mubyeyi kandi rwose utunze niko nkubwiye umva ahubwo mama umfite unangira inama kuko ndagukeneye mu bukwe bwanjye nkakwambika ikamba ry'ababyeyi nakubwiye ko nazabutaha tugeze ku meza nta telefone wagombaga kubibwira uwo mugenzi wawe nawe akabimenya tubabarire ningira mukoresheje amakosa rwose nyogoko ntabwo bizongera imore rwose akira amazi akira gusoma ku mazi mukecuru arahinda n'umuriro we nyogoko ubuse ejobundi tuve mu bitaro koko ubuse mpamagare data we ihamagara uri rwubaza irorere sabri uyigira uhamagara ndaza koroherwa wareretse basi tukajya kwa muganga ihangane n'ukuri tuzahora mu nzira tujya kwa muganga sabri na mwana wanjye none se kurwaye uko nkoroye twirukira kwa muganga uko ngize twirukirayo nabo ntibazagera aho bakaturambirwa cyangwa wowe nturambirwa mwana wa nta kibazo nyuguko kukujyana kwa muganga sinshobora kubyinubira na gato mubise ko utanyinubiye kandi waransigaranye ndi uruhinja nuko numva bavuga ngo uruhinja rurarushye nta mwana wakwinubira kuvuza umubyeyi w'umukecuru mumbwirire baba data we mvira ko nasenyuka numva ndabona gitse kwizeza mugenda ndebera muri kiriya cyumba nkunza niri pompo ipombo mu kabati ko hasi iragafite n'umuriro mwinshi mana yanjye mana we ndakumva nyogoko nsindagiza gato niramu nyogoko ubabari hariya umva yihorere ugaruke hano ndabona meze nabi mumfashe garuka hano mumfashe mfate aho ngaho nyogoko kureba nta ntege ufite waretse ngahamagara umukazana wawe kuko akiri inaha mu Rwanda mufashe iyo arimo arashaka ipompe imuhereze akiri nyogoko saburira atahamagara nakumujyanye kwa muganga ngiye ndabona nyogokuru atameze neza nyogoko umukazana wawe yasize anyihanangirije ambwiye ko nugira akabazo gato nzahita muhamagare ngiye kumubwira agaruke rero yego kuri iri rwubaza yavuze ko adashaka kurira indege yigendeye ngo ahite yumva tumubwiye ngo bibaye nabi none ndebera mwihorere nkunyumvira nyogokuru nuko baba data mujye kwirira nguye kurya kunyumvira nyogokuru di urumva umuntu yakwicara akarya agahekenya akamira umeze utya kuse wowe urariye ariko rero n'ubundi wahamugane wa mukecuru si saburi uragira ngo tubigenze dutira uyu nawe nyine tujye kwirira ariko yishuba muzima navuga ngo tujye kwicara turye ubona uko nyogokuru ameze nize ko nawe ushobora ngo ugende urye nta kibazo sindembye humura ndoroherwa oya nyogokuru ntibishoboka rwose ahubwo reka nshaka uko nkugeza kwa muganga wakumviye undi mwana wakumviye undi mwana ukagenda mukajya sabura ntabyo mbere
urye hanyuma ibyo kujya kwa muganga urabyo nyumva sinarya ngo bimanuke aya rwose ntago nabiryo rwose nyogukururega hari ugutekereza ko ibyabaye ndumwana nabyibuka ariko ndibuka ko iyo narwara gutaryamaga wabyukaga kenshi mu ijoro hagati ukaza kunkoraho ngo umve ko nta muriro mfite wasanga nkufite ugatosa gatambaro gakonjuka kankira mu gahanga ari nakundirimbira unasenga Imana ngo igukirize umwana none wowe urembe ngo nicare nje kuse ako nawe yari krize kandi urumva ko bitangiye kugabanuka urumva bitangiye kugabanuka ikindi kandi mwana wanje ndakumva wowe wari umwana nge ndu mukecuru nyine nange narakuri yivuga ko Aburahamu umugaragu w'Uwiteka amaze gusaza umwuka waheza agasanga basekuruza icyo rero nge wasanga ceceka rwose we mbabarira wivuga utyo ubusurankingiye nkuzaniye abana banjye ubigisha imigano ubacira ibisakuzo nk'uko twahoraga tubivuga mbabarira rwose amagambo sinyashaka nayo umubiri mwana wivuga kurya Sabri wikuyaturiraho ibibi imyaka 175 Aburahamu yaramye nayo uragira ufite 72 gusa mbabarira rero ukaba wumva ngifite indi 103 ngo ngire nkiye rero nuko rero kwiheba mukecu wa muretse tunyumvire nk'amagambo abavuga ariko mukecu ari nje uyitanga nagwa nka 300 wayimpa ko ndagukunda cyane yego udo arongera semeze nyimbororero nke na yemfite kandi kutinda niko nzagutunga ariko se nkagenda ntabonye ubukwe bwawe sabe kumana none se we anamazi uri bunwe inkwere shashumbushaye ko ntabonye umwanya wo kugera ku bitaro umukeshi ndwameza ati ari muri komashumbu ayayayayayayaya ari muri ko kumva gahinda mfite kubera kubona umukobwa nkunda babaye urumva urumvika umutima wenda gutekereza nkumva wanjye urashize shumbu ku rwasanyira kuru kubwirwa amagambo mabi na mama ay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 
kuri Abdu ngo numushaka naza kugerera mu rugo wanjye ariko zindi bindi shuba azakora icyo ashaka umva ahubwo icyo naguhamagariye ni inama y'ubukwe inama y'ubukwe bwanjye bwanjye na Sabrina urakomeje se cyangwa uriganira ndakomeje shumba mu meza abiri yonyine Sabrina araba ari mu rugo rwanjye turashaka kwitegura ibishoboka byose bukihuta kuko umukobwa aragira ati nyogoko urasigaye ahora hasi kandi sinshaka agenda atabonye ubukwe bwanjye niko Sabdura inshuti yanjye ndakumva uwo mukecuru yakubwiye ko atazagutahira ubukwe warabyakira ubwo umukobwa azi ko bazemera kumukingira ubundi twari twumvikanye ko ajya kuroba umupasitoro umunsi yateguye rero kujya kumurimba iyo shunyira kurarara mu bitaro ko nzi ko nabo batoroshyera icyo nzi cyo ni uko n'urukundo dukundana rurusha imbaraga amadini tubarizwa amashumba umva mubwira Abdu ndakumva Sabrina afite imirimo abasengera kuko ndabyibuka bamusengera ngo ahabwe umurimo wo kwigisha abana mu ishuri ryo ku cyumweru urumva koko ariko namubwiye ko ntazamubangamira ashumba pe rwose azajya agenda asenge yigisha abo bana ku rusengero rwe atahe mu rugo urumva icyangombwa ni uko mukunda akankunda hanyuma se niba mubwira ko ubwo aho ugomba kugenda bakabanza bakakwinika bakakwita Jean Baptiste cyangwa Rufonsi ibyo ntabwo bizakunda ashumba kandi nzi ko umukobwa nkunda atazabiza kuko nawe arabizi ko bitashoboka ngaho dutangira inama y'ubukwe rero se nk'ubwo bwo gusetsa ikijumba nabereye ni ubwa mbere mbonye inama y'uko ikozwe n'abantu babiri gusa wumva reka mbwire va muri ibyo reke no guseka icya mbere we n'umugore wawe nimwe muzasinyira mu murenge urumva icyo ni kimwe kandi namwe muzadushyingira njye n'umugore wawe yampaye nka data niko bimeze tuzabasinyira mu murenge tunabashyingira nuneka rimwe dufite urumva byagenda bite umukobwa ndamubaza ngo azakenera invitation zingahe akambwira ngo ntabizi nakoresheje nkeya kuko nabonaga nta mpamvu yo kumpara amafaranga
nimara kumvikana itariki naho buzabera tuzakoresha ubutumire ubundi tumira abantu mu buryo bw'ikoranabuhanga urugero nko kuziba kuri WhatsApp n'umubundi buryo nyine gutyo gutyo mfase nk'iyo nama sinari kuyigira rwose Mwiriwe pasta. Mbabarire nagutindiye. Inama nari nagiyemo yatinze kurangira. Nyogokuru wawe sameze ate? Yararaho pasta. Ko mbona utameze neza mukobwa wanjye. Sinasinziriye neza. Kuva yasubira mu bitaro yoroherwa gatunda karemba. Oh, turakomeza tumusengere Saburi. Humura Yesu ni muzima kandi muri hafi. Ndabizi kandi ndabyizeye. Narayinguhamagaye utanyitabye ndakwandikira ngusaba umwanya uyu munsi tukaganira yego kandi mfite amatsiko yo kumenya icyo ushaka ko tuganira pastor ndakumva mukobwa mu bashumba bahano ku itorero ryacu ndagukunda kandi ndakwizera niwe umutima wanjye wanyumvishije ko ngomba kugisha inama urabize ko nanjye ngukunda Sabri uri umukobwa mwiza umukobwa utuje kandi wiyubaho kubaha n'Imana kandi ugakunda abana wigisha ababyeyi ba hano ku itorero bose baragukunda kubera ko abana babo nabo bagukunda ku ishuri rya leta wigisha naho ababyeyi baho bakuvuga neza kuko abana babo nabo wigisha baragukunda cyane nukuri ufite impano nziza yo kwigisha abana no kubakunda murakoze cyane pastor abana ndabakunda pe gukurira kwa nyagukuru ndumwe nkabona nta numuvandimwe ngira byatumye numva abana mbabona ama bavandimwe banje ni impano imana yakwihereye kandi yaguhaye impano nziza natinze rero yego icyambere ndashaka kukumenyesha ko mfite fiance kandi kubera ko nyagukuru wanjye akomeza kuremba turashaka kwihutisha ubukwe narinzi ko nzabimenyesha ubuyobozi bw'itorero ariko mbanje kukugisha inama cyane ko fiance wanjye adasengera hano niba sengera mu itorero ry'umwuka dukorana naryo nta kibazo Sabri nta nubwo ari umukristo pastor uti niko byagenze nisanze mukundana wa nkunda kandi turakundana cyane none so umusore mukundana sengera ya Sabri ni umuyisilamu ukaba wumva nakugiriye inama mwana wanjye niko uwo mu itorero ryacu wabuzemo umusore ugukunda nta waje ngo umwangire n'ukuri oya Sabri sinabona inama nkugira pe sinabona nawe mpera mbwira umushumba mukuru w'itorero umuntu nkawe ufite inshingano mu itorero arashaka gushakana n'umuntu tudahuje ukwemera koko pastor njye na Abdul twaraganiriye kandi twumvikanye ko atazambuza uburenganzira bwo gukomeza gusengera mu itorero ryanjye nzi ko ubuyobozi bw'itorero budashobora kwemera ibintu nk'ibyo none ninde uzagushyingira se maze iminsi mfite agahinda kuko ubwo Abdul yajyaga kunyereka mama we yavuze amagambo atari meza ngo sinzi Imana none namwe ndumva mugiye kumbera nkawe ariko ubundi ufite imyaka ingahe Sabri 26 none se kukiri muto wakwitonze rwose kuzabona umusore mwiza ugukunda hano mu itorero ko mbizi neza ko no mu bari kwigira kuba abapastori hatabura mu gukunda eregura umukobwa mwiza witonda Sabri nkunda Abdul cyane nta wundi nakunda pe ikindi rwose simfite igihe cyo gutegerezanya gukuru wanjye ararembye pe turashaka kwihutisha ubukwe bwacu kugira ngo nibura buboneho niwe mubyeyi ngira muri iyi si kuko ntazi data niwe wandeze kuva ndi uruhinja kuko mama akimara kumbyara yahise apfa natwe twari tuzi ko tuzabishyira umwaka utaha ariko ntidushaka kurenza amezi abiri ubukwe bwacu butabaye nyogokuru agomba kumbonera ubukwe umva rero Sabrine ndakumva ubu sinzi icyo nakubwira pe sinzi aho nahera numvisha umushumba gushyingira umukobwa wo mu itorero umusore w'umusilamu Ayo mama we
Shireira we urankanze. Muraseka wa cyana we. Sha. Kutagukanga se nari kubishobora. Ni ukuntu ariko watwaure ifoto y'abantu. Sha. None simba bari bumbwire. Niko umutipese. Umuntu reba ku ifoto gatwarwa, umuntu akinjira, akinjira n'ahantu uri ntunabimenya gukora kenda gutaraka. Usuraho ntutamuze. Ai. Nyereka neza ndebe. Dore se burya ni zoom wakoze ku ifoto iri abantu babiri subu umwe witegereza undi gashara sinakurekaye mbwira ahubwo bimeze bite uyu musore ko mbona ari kumwe n'undi mukobwa ko mwitegereza gatwarwa bimeze bite mvuga mbabarira umbwiza ukuri rera usanze mureba nibaza niba ndi umukobwa mubi cyane ku buryo arinda gutuma umutwe akababazwa n'urukundo kandi mpari ayi ukunda umusore ukundana n'inshuti yawe rera singiye kukubeshya ndamukunda pe kandi niwe wabiteye niwe wabiteye ndo bijya gutangira nari nzi ko ari ngiye ukunda ngiye kumva numva bwiye undi kwa mukunda sha none ibyo kuvuga ndumva yameze nk'imibare simbyumva neza pe rera takumva mbere na mbere abuduru twari tuziranye kuko nyine yarangije kuri Islamic Academy Rumva. Eh, hamwe wigaga? Eh, handi nigaga. Ngo rero nje nari ngiye mu wa gatatu. Ngiye muri kaminuza rero nibwo niganye na Sabrina. Umutipe akageza kudusura turi babiri, ngiye nkagira ngo ningeje gusura. Ariko se nkubwo urimo uraseka ikirayira. Uraseka iki? Sha uraseka iki gonje mubaye Sha ndaseka ishape none sereka ngubaze tuvugishije ukore ni gute wishyiragamo ku muntu aje kugusura taguhamagaye ngo nibura kugire kare buze kugusura nyine urumva igihe cyose nge na Sabrina twabaga turi kumwe yaza n'ubundi tukaba turi kumwe basha ngiye kumva numva Sabrina arambwiye ngo yamubwiye ko amukunda sha nuko nyine ari we yakundaga wese urumva yarigeza gukunda rera kubeshye nahise mera nkunyagiwe n'imvura y'amahindu mbura icyo nkora ntumutwe ariko nyine ndihangana nkomeza kuba inshuti ihangane nawe uzabona uwa wayisha wanjye iregura umukobwa mwiza sheri icyo rero nicyo nibaze kikancanga iki se ka rera ko ndi umukobwa mwiza kuki ntawe undeba abakobwa twiganye hafi ya bose bafite abafiance abandi babonye abagabo ngenda aho gusa tu eh aye nkubwire impamvu ntago uri bundakari yimbwire nabwo nkurakarira wo wayisha haru rwego ubona mu rwo hejuru cyane uruhese rwarundi rurenze rw'abantu bose igihe tugiye kumara dukora simbuza abasore barenze babiri nzi bagutekereje bangisha inama nkababwira ngo bagerageze kandi ko kwagerageje sha amagambo amubwiye nawe urayibuka aha rera Niba ari kanye bugingo rwose ntago byari gushoboka. Ntago byari gushoboka. Ngiye navuze ko ntazigera nshaka umugabo mugufi. Kandi kanye bugingo ni mugufi bihagije pe. Ntago giye byari kuvamo. Tekereza ariko kuba mugufi nta n'icyo yibitseho. Honye byiburi yaza ko afite ni faranga. Tamba. Hanyuma rero urashaka Abdul muremure kandi ataru wawe rero. Abdul washana akireye ko atakiri uwanjye. Ariko sinzi impamvu umutima undi uko nitegereje ifoto yerayira niba ruko Sabrina waramundatira simbizi pe harundurembejwe no kugukunda ye kandi we si mugufi ni Said ah wimbwira Said naru ya rukara rwagira ngo yisiga kaburi mborayira mbabarira ntumumbwire ntaranu waka aba mu bukode ngo aje guteretayisha ah oya rwose are ubuse ko nkundana n'ukodesha nuko ntabwenge ngira aye ibyo birakureba mbabarira umbwire none se muvandimwe wanjye icyangombwa ko ari ubwumvikane reka umbwize ukuri nginza abantu benshi bakodesha kandi Allah subhanahu wa ta'ala akabafasha bakazamuka bakaba baba mu nzu zabo ubu ngubu banafite izibamo abapangaye ariko uri aho kwiryanga abantu barakodesha wese ufite yawe era ubuze uko agiragwa neza ashabyihorere wenda nimara kubona budura abanye na Sabrina nzahebera urwaje gufata uwo mbonye ngiye impamvu nta muntu n'umwe njya ninjiza mu buzima bwanjye uko mbonye ngo ni inshuti yanjye rwose wapi ubu Sabrina nawe araho ngo afite inshuti nyine kandi urarekereje utegereje ko ibyo bipfa nk'umutwarira umugabo
Ni wowe Salama mbwiye unshaka budu? Eh, ni njyewe mama. Kwavuye awikubise nkagira ngo ntuzahagaruka se kandi urashaka iki? Mama, uri mama wanjye. Kandi nta wundi mama nabona. Na wagusimbura na urabizi. Niyo mpamvu nkikinga rwose ngo mbabare runshyigikire. Abdu. Ijambo navuze buri hano rarivuze. Niba wisubayeho cyakora ubindi. Kuko n'uyu munsi nakubonera umukobwa mwiza warezwe neza kidini. Wakwemera atazuyaje. Mubyeyi mwiza nkunda rero. Mu mezi atarenza biri rwose. Ngomba kuba ndi mu rugo rwanjye n'umugore wanjye. Uwe mugore? Sabrina n'umukobwa nakunze. Ariko Abdu. Urashaka ko mfigiye kitarage kuze witwa niki mama ubu nzatumira bene wacu na bene wabo waso mabwira ngo ni muze mu bukemba shorere no mu gipastoro ini ni umusore wanje yashimye umukobwa kuko wabuze undi se mama Sabrina no umukobwa mwiza kujya kumusaba ntibiteye isoni rwose biraziteye se umutima wanje umukobwa nkunda cyane umukobwa ndota nasinziriye nasinzira bikaba karusha Niba umuro tusinziriye rero ngaho kanguka kugira ngo ushobore kubona abandi bakobwa ndi masa ariko mama ubundi buri amadini ubwiye kumushaka ugira ngo yazuyaza Aisha ko bagendana kabata muruta kuki wahise mwuriye koko ariko nanjye ntumbaze impamvu kuko sinayibona icyo nzi cyo ndamukunda ubu mu bakobwa bose mwiganye wiga yisumbuye muri Islamic Academy wabuzemo numwe muri bo nta Sabrina wari urimo mama Ibyo navuze mbisubiyemo rero. Uramuka ukomeje kunsuzugura karongo ruriye mukobwa. Bizagenda bita. Ari ubwo bukwe bwawe. Uzabumbonamo nta n'umuntu n'umwe nzabutumiramo. Urugo rwawe narwo sinzarukandagiramo. Ariko mama, urabizi neza ni wowe muntu w'ingenzi mu buzima bwanjye. Ni gute koko nanezezwa n'ubukwe bwanjye utaburi? Mama, ndakwinginze mbabarira. Wikwirirwa upfukama. Ariko uko wabupfukamye cyangwa uhagaze? Ni wahindura umwanzuro nafasha buduko mama wambyaye ko ntaho ndi muvandimwe ngira nkaba ntaho ndi mubyeyi ngira rwose urabizi se wambabariye ntunterane ko ngukeneye koko winera gahinda buduko rwose ariko mama uko nanye mbabajwe nuko umwana wanjye umwe rukumbi nabyaye naniye kunyumvira ariko mama mama ni mama gusa ndakwingiza buduko babarira rwose kuko icyemezo nafashe sinakivo mama Ubu ngende pe. Genda. Genda rwose. Nta kibazo ndagenda mama. Ariko impapuro z'ubutumire ngize. Nubishobora uzazoherereza abakuru bo mu muryango wacu. Abandi nabatumiye nkoresheje telefone. Hey. Pata. Amva. Nabo numiye n'ikindi gihe. Urumva? Sinjye akwe kazi soni. Movano. Sye. Akose mama. Uraziciye koko ndasiciye se gusa ndanazitwika niba unazitwike rwose soni abyara nabi we Wowe ehurutse vuba ubera gatesi we. Mbega umwana uzi kurira. Ihorere kibondo cyanjye. Ese mama yakurangaranye mama. Dore kandi ngo uraretesha ibero karicirara. Akirasha windisha amashereka. Mbega amashereka menshi we. Usuko wagira ngo ni robine ifungutse we. Aha, cyo mu shuri hariya ndangaye gata nk'aya burumenya yanankubita. Choko bana, shadi kangu futere pe, akoshe bana. Begu kuna rizisha, ndabi kunze shao. Mukonga wakuri ni mera shishi kanyo. Wai wanye? Nochi baga tambaro lero nere kada masi chalo manza futere. Reka ngashire yo. Kuna ishi sura yo, sisi nda futura. Hausa nomu wana riko. Reka dewe mutu. Kweza na jane editing. Omba Sabri,
Iyo foto ni postinga ndagusabye. Sambe. Sha wibuke ko soye umukobwa yari yavuze ngo ni ngo yerekeza tumusige mu rugo. Warangiza ukanga ko tumusiga. Hayi kugwabonye kuna abantu bose bakwitegereza kubera kuberewe nibitegeyetse umwana gate. Nibyo. Mana yange munsi nabyayo uzabudrebe. Umwana wange ni nge nawe. Sejo bundi se we. Uburatu gere mu rugo rwa buduru rayo ko kurebera izo. Imana ibyumva munsi narayi wange. Iryo joro rizansure nsamo. Amina. None se we. Wagusiga ha wicaye ukaba wonse umwana nkajya kugura ibyari bisigaye. Ebeke tonde. Nubundi umugabo wange aracyari kure kandi ugomba kubigutwaza akabigeze iwawe. Nitumara kubigura byose ndahita nta wundi aza gutwara. Erega ko Abdul hamaze kwitwa iwanjye. Kumana none se hasigaye iki? Nikoye uretse ko hanabaye iwawe umusa gukunda nawe ukemera kumuha umutima wawe. Nuko ari ukubana n'uwo nkunda ashaka ate ubundi n'ukuri sinishimye na gato. Itorero ryanjye banze kunshyingira kubona abana bazanzira mu bukwe bwo gusaba no gukwa n'imyaka yose maze mbegeje ari abafite ababyeyi b'ibyihari bemeye kwirengagiza ingaruka ze zabaho mu itorero. Yego yego. Ikindi kineye ubwoba ni ukuzabona amagaranye na Abdul mu bukwe butarimo mama we. Sabri, karamagate. Iki ngenzi ni kimwe. Nuko Abdul agukunda nawe ukamukunda. Icyakora n'abantu babiri mukamubizi neza ko mukundana urukundo. Sabri, karame. Iki ngenzi ni kimwe. Nuko Abdul agukunda nawe ukamukunda. Mwebwe babiri mukamubizi neza ko mukundana urukundo rutazajegezwa n'ikigeragezo cyari cyo cyose. Abdul ndamukunda byukura gate. Kudakundwa na mabukwe nzabyihanganira. Yego rwose. Kandi shangazi natanankunda nge nzamukunda kuko yambyariye umugabo. Nzamubaha ubuzima bwanjye bwose nkuko nzubaha umugabo wanjye nkunda. Wamwumvise umukobwa ugiye kurongorwa kuze mwana wa. Uwo mwana ubwira wameza ngaye se urumva kumvara. Atumva se urabona atamwenyuye. Ubu nzasabwa nkobwe njye mu murenge nsanga umugabo ntasezeranye imbere y'Imana koko. N'ukuntu kuva kera ndi umwana muto nakundaga gushungera abageni nkatekereza umunsi wanjye nzambara agatimbasha. Ariko ufite ikihe kibazo ko umugabo yemeye gutanga amafaranga menshi akakugurira ikanzu y'abageni kuko mu mutima we uri umugeni we? Ufite ikibazo ki koko? Nzayambara ariko pasiteri wanjye nazansezeranye shagate. Kandi nambariye abakobwa benshi mu itorero ryacu nkajya numva nkumbuye kuzibona nzamuka ku ruhimbi ndi umugeni ari uzansezeranye. None nzasezeranywa n'umuntu ntazi. Ibyishimo numvaga nzaba mfite uwo munsi ntabwo ari byo nzaba mfite. Nturenganya Abdul ariko yemeye ko nyine bamukundira atazakunaniza ko azaza mu gasezerano. Barangije barabyanga. Ikindi nagusaba ni uko utazibuza umunezero wo gusezerana n'umusore wagukunze ukamukunda ngo wabazwe n'ibyo. Urumva ubundi Imana ubu nzayibona ryari ngo nyibarize n'ibirivangura ari ryo yarishyizeho koko? Gereza aho muko witekereza ngo ugere kure gutyo. Bebi wanjye wahaze rero ngiye gutura umubi ubundi usubire mu mugongo dukomeze gahunda zatuzanye mu isoko. Utamuheka dore ko ashyeka ariko shagate se ufite umwana mwiza. Nibyo. Umunsi namenye ko nasamye nzajya mva ku kazi nshi wawe kumuseka kugira ngo nanjye nzabyara usa nawe. Ariko Sabrina ayi sese ko mama gayi we. Alo alo Sabri uriye kugeze mu rugo rwa Sabrina we. Uriye Sabri ndi mu mugi. Mama nyogokuru wanjye cyayi nyogokuru wanjye iki? Alo habaye iki Sabrina? Tugende abantu tugende. Oh, pardon. Umbabarire ndabakanguye. Narinzi ko ari Sabrina urimo hano. Ahubwo se uwo mukobwa ari? Simbizi pe. Narinzi ko yaje kwirambika hano kuko yageze kugira isereri.
yari yayigira saho ubwo umugabo wanjye atarageye n'ahangangwa mu kuri kuzuye ye kuri kuzuye iki kuzuye ko hano atari iwabo ko nta nisano n'imwe dufitanye oya ko nta mugabane hafite ko agomba guhita tuvira mu mitungo ako kanya tukimara gushyingura amaboko ayiwe niko bimeze da ye baba data uya mwana nuko njye n'umugabo wanjye twamugiriye impuhwe tukareka amaboko akamurera ubwo nyina yamaraga kumubyara agapfa ariko nta sano n'imwe dufitanye mana nyagasani we nukuri Sabrina ntabyo azipe uzi ko mukecuru Violette yari nyakuru byara mama we byose ni maboko wabiteye ariko atese kwakomeje kumubwira ngo amubwize ukuri ndaranga ati babariza umwana none agiye kubimenya yapfuye oh ndumva Sabrina mbabaje disi kumubaza wikize urumva yiteguraga ubukwe bwe vuba ngo nyirakura butaye none apfuye atabutaye mu gihe no kumuturaho iyo bombe y'inkuru mbi agomba kubimenya rero atatazigundiriza hano agira ngo ni iwabo nako njye n'umugabo wanjye tugomba kuva ino tuhagurishije ye komana nyagasani nese ubwo muzahita muha mwirukana gutyo gusa koko azashaka hajya kuko ntakira umwana ugwa muziko yezu we Sabrina mwamubabare ukora umwana mwiza tumubabarira iki tumurekere imitungo y'amaboko oya wenda ntimuyimurekere ariko basi mwe mumucumbikiye kugeza ashatse icyo nakubwira nuko dutinze gushyingura amaboko ubundi tuzaje none wava hano oya kandi kare agakobwa niko katumye umubyeyi wacu yanga ko tumutwara ngo tujye kumuvuza kubera kukizirikaho niyo mpamvu nta mbabazi namugirira ntazo twamugirira pe nta n'imbabazi mufite byo ese niko impuzi ifite Sabrina cyangwa nawe urazifite kuko mwabanaga hano mufatanya ku by'imitsi yanyu nyagasani ngo imitsi yanyu none amafaranga twoherezaga amabukwe buri kwezi simwe mwayaryaga kaho kuko twe nta kazi dufite se niba mwakoreraga yanyu saye twoherezaga yajyaga mure mwumve hari agakobwa siko kari kanditse kuri konti ya mukecuru siko kayabikuzaga ndumve ibyanyu bitoroshye ahubwo genda umumpamagarire ndabashaka mwembi nitegure ko tuzakurikira uyu muva muri uru rugo yego mana ese ubwo mwahaye Sabrina igihe kuko uko ari mu kababaro mumuretse mugashaka umukiriya ari hano kuko yahatwa njye n'umugabo wanjye twumvikanye ko umunsi wo gukurikira iyo mutazarara hano ye natwe ubwacu tuzarara tugiye yo urumva umeze ute Sabri umeze ute sha ndumva isereri yagabanutse ariko nakubeshye mfite isesema gate yo sha mise menye impamvu yatumaga buri gihe nyogokuru asenga avuga ngo imana izamufasha azapfa amaze kunshyingira yo yari abizi ko aramutse agiye nta waba usigaye bambi ubwo ngo guca imana naniwe kuma meza abiri aya biri yonyine ngo nyogokuru wanjye nshingire ubundi mujyanye ntawabuza nyir'umurima gusarura mu murima we Sabri nuko byagenze nyine uzi ko numva iby'ubukwe bize bishingukamo agati bivuyemo rwose oya sha niko Sabri kuko kubwira ko hano atari iwanyu ko utagomba kuhagumanya no gukurikira iyo nibyo bitumye ureka ubukwe bwawe agati ndakumva ihangane sha ihangane mama icyo nyihutishaga mu bukwe nagira ngo nyogokure wanjye azabutahe ndabyumva ibyo bavuze byose by'uko nasanzwe dufitanye ntacyo bimbwiye njye mu mutima wanjye twari tuyifitanye ihangane sha nyogokure wanjye atakiriho ndihutisha ubukwe ngo bwereke ngo usange umusore mwiza buduru wagukunze wapagate gukunda gusa ntibihagije ndumva agomba kuva inanga ngashaka aho njya nkitekereza urwo Sabrina we mbabare ayo magambo uvuga buduru ntayumve mbabare ndakwinginze ntamugereho nuko ndahagaze aho mpagaze ngo wumve umuriro uzamuka mu birenge byanjye shagate inkuru mbi zikwiturireho rimwe urupfu rw'umubyeyi wakureze
waba utaramushyingura ngo kubyibura umurenzi we ntagataka umusezero bagakubwira ngo nta sano mufitanye, nyamara warakuze wowe umufata nk'umubyeyi wawe rukumbi. Ndabizi ko ubwonko bwawe harwaniramo ibintu byinshi cyane Sabri, ariko ndagusabye ngo wifate icyemezo uhubutse. Ryama uruhuke, utekereze neza. Ejo n'undi munsi uzazana ibyawe. Uzazana ibyawe ariko ntuzagarura nyogokuru wanjye gato. Ntuzamugarura. Nyogokuru ko mwibizi bicyumure. Ntabwo uzagaruka. Ntabwo azagaruka gato. Ngo ubukwe nateguraga huti huti kubera we bugenda uko nabwifuzaga. Natekereza ko mu ntege nkeze azaba yicaye hariya nkamwambika ikamba ry'ababyeyi, nkamubwira amagambo meza aramuteguriye ava mu ndiba y'umutima wanjye yo kumushimira ko yambereye umubyeyi mwiza. None harya ubwo nzayabwira nte? Wambabariye ntugire agahinda koko Sabri. Oya nsubiza. Urumva ibyo bintu nzabibwira nde nyogokuru uko yigenda? Ntuzabura umubyeyi uyabwira mama. Uwuhe wundi? Uwuhe wundi wahana na nyogokuru wawe? Kora uyu muntu wenyine wanyeretse kankunda by'ukuri. Ndabizi pe. Kuko umva nkubwire. Mwereka Abdul we ntiyigeze na rimwe ambwira ko nkoze amakosa yo gukunda umuyisilamu nko mu itorero. Kandi ari we warinjyanye. Niwe muntu wenyine warunzi kurusha abandi, akankunda kurusha abandi, akabaza kunyumva kurusha abandi mubakira. Sabri wambabariye ugatuza. Ntabwo byankundi. Ugaha umutima wawe umutuzo, ukaryama ugasinzira. Nta bitotsi nshobora kubona agati, ahubwo ndashaka Abdul. Ndamushaka. Nizere ko utamushakira kumubwira ibyo umaze kumbwira by'ukuri bwanyu butagikomeje Sabri. Ibyo nshaka kumubwira agati. Uko munshakira vuba. Utekereza neza Sabri. Wibuke ko urukundo Abdul agukunda rwatumye yemera gutegura ubukwe wenyine, akemera ko butaha butarimo mama we umubyeyi w'umwe. Nakubeshye, ndumva umutima wanjye nta kindi kiwurimo uretse agahinda ko nyine agati. Agahinda ubuza ndapfa. Niyo mpamvu nkubwira ngo ryamusinzire, kuko urananiwe ibyemezo wafata nonaha byose wabubutse. Ndasinzira zibito zimikuye hagati. Urabibona mama. Ariko tese ndumva nuko manga. Reka nsengere. Nanshaka wikize. Nandeke rwose. Ni wowe? Urakoze kuza. Nakwandikiye mbonye udasubije ngira ngo nturi buze. Abdul wabimenye. Ndabizi Sabri. Akatesi yabinyandikiye. Namwibutse ko aceceka yananiye. Ubu hasigaye nahawe pe. Nukuri mfashe. Shiri. Mbabarira rwose. Humura ngiye uramfite, sibyo? Ndagukunda kandi nubwo ntagarura nyogokuru wawe wakundaga. Nzagukunda rwinshi, rwinshi cyane pe. Nzira icyuho cyarwo, sibyo? Sabri, ubu nturi wa wundi udafite umuryango. Abuturi n'umuryango wawe. Natwe n'inshuti ze tukakubera umuryango. Kuko twiteguye kukwakira muri wo tukagukunda. Cyane rwose. Ndakumva shiri. Ndagukunda. Ndabizi pe. Ndagusabye ngo ubumbe bahibye ubukwe tube tubiretse. Tube tubiretse? Rwose tube tubiretse. Mbanze mperekeze nyogokuru wanjye. Hanyuma nicare ngire ubwenge kuki. Ngo iki Sabri? Gumaze iminsi umpunga kugira ngo ntituzakira tugahura. Ni kwa wankoze ibiki? Erega nanjye singerayira. Umuntu wambwiye ngo uraje. Agutegereza ngaheba. Najya kubona nkabona nkubonye mu nzu ya nyir'ibyondo. Rayira reka nkubwize ukuri. Nge naje nje ngo tubane pe. Reka ye. Nkingura umuryango wo ku irembo nyir'ibyondo barambonye. Niko kuza nsanganira nyine ambaza amakuru ndayamubwira. Ku nyine birangira ncumbikiye. Agucumbikira se kuko wari wabuze aho urara cyangwa wari wabuze aho uba? Kuki utambwiye se kuje ngo tubane mu nzu nkodesha mu rupangu rwe? Narabimubwiye n'ukuri kw'Imana. Narabimubwiye pe. Arangije arambwira ngo wikwirirwe utanga amafaranga yo gukodesha inzu kandi uri umwana nkunda. Sinari kubigenza. Ayisha ndakuzi. Uranze ari kunzi ibyiza. Wanze kuza kuba muri annex kandi inzu nini ihari.
ndabizi ko ari cyo cyatumye izina ry'Imana ntabwo ari cyo nabikoreye siko cyinshinje ibyo byose butanaze yego yego cyakora wenda nakize amafaranga yo gukodesha nari gutanga kuko ntiwari kwishyura inzu wenyine kandi tubana sibyo ikindi hari asima sanga umubyeyi mwiza yatetse nkarya Aisha, ugamije iki? Nta cyo nukuri ko Imana arayira. Mubwize iki? Ayi, ugamije iki? Ngaho nyumvira. Rayira, niba utekereza ko mba hariya kugira ngo nkunde niyegereza buduru, siko bimeze pe, kuko nta kinahaza. Sha, ayi, singushira amakenga. Ariko ishyire mu mwanya wanjye, Rayira, ishyire mu mwanya wanjye. Wabona umuntu ugucumbikira akakugaburira ntacyo agusabye, hanyuma ukabyanga? Sha, simbizi. Niko njye mu buzima bwanjye ntigeze mbindiririze se. Aha, uvuze ngo ikirayira. Ngo njye ndindiririze. Simvuze kuri utanyumva nabi. Ayi, gusa unyemerere nkugire inama. Ntugakunde iby'ubusa ufite amaboko nshuti yanjye. Uri umwumva uratangiye. Urakora ukweza ugahembwa. Sinumva impamvu wumva gukodesha inzu no guhahira inda yawe imwe ari ikibazo. Mbabarira cyane rayira, mbabarire cyane. Amafaranga yanjye afite ibindi biyakeneye ku buryo ntawo nungirira neza ngo iyo neza nyiteshe. Uranyumva? Ariko yewe uranteye namenyereye kurya ibivuye mu cyuya cyanjye. Nuko rero uceceka. Kudashyiriye gutaha ubukwe bwa mushuti wawe se. Wewe bukwe. Bwa Sabrina. Aha. Aracyara ahatesha umutwe w'Abudoro ngo ntawe ushaka vuba. Ngo iki? Ubwo se yabitinyuka abana natanze ubutumire we? Ifite agahinda ko gupfusha nyirakuru. Nako si na nyirakuru byanyabyo nk'uko nabikubwiye. Yego disi warabimbwisha. None se ubukwe waje gucumbika hariya wacumbitse. Yewe, yagiye mu babasengana. Yewe. Ngaho akira iki cyayi kimwe kigishyushye Sabrina kiragufasha yampaye inka rero humura mukanyira mukize sinkwanduza ahubwo pasta humura ntabwo nyanduza sinzi ko uko nagushimira uri umubyeyi mwiza pe kuva nagera hano mfite agahinda ntiwatumye kamperana wambaye hafi Yesu nabishimira burya nakubwiye ko uri umwana wanjye sibyo ukunda nk'umukobwa wanjye murakoze pasta noneho kuva wambwira ngo uretse buriya bukwe ni mu isilamu numvise nkukunze kurushaho buriya narakwihoreye ndagusengera gusa none isengesho ryanjye Imana yarabyumvise kira mukobwa wanjye igisigaye ni ukuguhuza n'umusore ukijijwe nizeye ko atazakubabaza aho ni mwanyumvise nabi pasta numva nabi neza buri ntiwambwiye ngo iby'ubukwe se ntukibishishikayemo nibyo rwose narabivuze ariko sinabivuze kuko nkeneye ko umunshakira undi mugabo none se ntumushaka Sabri nta wundi mugabo nshaka kuko uzanshaka arahari waranyinisha gase Sabri wambwiye ko iby'ubukwe n'uriya musore rwose ubiretse kugira ngo bigende bite cyangwa sha hari undi wabonye mbwira mwana wa icyo naretse ni ukubwihutisha kuko impamvu yari yatumye tubwihutisha kwari ukugira ngo nyogokuru abubonekemo none yamaze gupfa ubwo rero nta mpamvu ngifite yo kubwihutisha nkeneye gutuza nkakira ibyo numvise ko nta sano nari mfitanye nawe hanyuma wamara gushyira ubwenge ku gihe se ugashakana n'umuyisilamu rero nka nyuma y'umwaka cyangwa ibiri twazashakana kuko ndamukunda ariko izo nkundo zanyu zitabatera kubanza gutekereza nta bana mwe koko niko Sabri karame pasta ugira ngo urukundo ni rwo rwonyine ruhagije kugira ngo umuntu abane n'undi rushobora kuba rudahagije ariko ni ryo shingiro pasta hari ibindi ugomba kureba mbere yo gukunda umuntu mwana wa urakire twese niko ye karame reba nk'ubu uriya musore ntimuhuje ukwemera uzi ko idini y'imwemerera gushaka abagore barenze umwe umunsi azaba yaguharitse
witeguye kubyakira ko kukabyihanganira. Papa pasti ibyo bintu Abdul ntago yabinkora. Kuki atabikora? Umva arankunda kandi nanjye ndamukunda pasta. Ikindi rwose twarabiganiriye nsangiye umutekerereze nayo afite. Niko mwana wa karame pasta. Kufite byinshi bibabaza umutima wawe. Harimo ko wakoze uri imfubyi. Kuba warashatse kwereka umubyeyi wakureze ibirori ntibikunde. Waretse uriya musore ko nakwifuriza gukomeza kubabara koko. Nshatswe n'uwo nakunda kubera idini nibwo nazababara pasta. Icyambere. Niwambwira ko abubatse ingo mu itorero ryacu bose bari mu munezero. Ntabuzema babajwe n'abo bashakanye kandi bari babizeye. Ikindi urakire twese. Ikindi nzi neza ko nshobora kuzihanganira ibyo Abdul azankorera byose bityo nuko nzaba naramushatse mukunze. Parto gatoni tawe umuntu pasta. Allo? Allo? Ndakumva gatesi wanjye. Ngo iki gati? Oya sha, yabaye iki? Ngo? Mana yanjye. Oya we! Oya, oya, wamumaye kuri telefone se. Oke, ndaje, ndaje. Nibiki bibaye Sabri? Ubajaje inama ugiriye Abdul uyu mugoroba n'ibidacamo nta kazi kawe ahubwo muceceke kuko muraseka umuyaga wakora ku rugi nkagira ngo ni uje ibyo byose bari munzira hano uye rose wemira misi niba ngombwa unatengura yihorere hanyuma twe turinde twigendera ibikurikira wirwariza mva kandi muragenda kandi mwari kuhagumuka mumfasha ubajye wifashe wana byose ndabengenze rwose nimugende. Ubu ni wetu. Ubu si wera. Ubanza ari we mwana. Ndagende ndebe. Ndingurira. Ubu ni wetu. Abutu. Cyamurembese. Kandi n'icyo muto ukina neza n'ibicemo turabonana. Ndagira mu kingurira mwana. Ari hagati. Abutu wanjye ari. Ari hameze ati. Ndi hano. Sabri, uyu muntu yaturembanye pe. Yaduhamagaye umwuka udasohoka. Njye nabanje kugira ngo hararwaye umusoro. Uja we, twageze hano ndateka. Kuko akunda kuvuga ngo rugaramba ateka ibiryo bibishye. None do, ibiryo natetse byose dore biri hariya mu bisoro bibiri cyateretse ku meza. Abu, Sheri, bebe wanjye. Mana nge usko umeze ute. Ahubwo se unange ko ndwaye gripe ubusinyi kwanduza. Kode shiri kumwe n'umukobwa bise bimuranira. Abdu. Ushaka no kwiyorosora ngo umurebe mu maso nibura. Nuri umukumbuye se? Kandi n'ukuri impamvu tuguhamagaye. Nuko yaravuze ngo akubonye yarya sha. Kuko kuvuje atararya mana wowe. Bivuga kuvejo gusa gati. Kuva Sabrina yavuga ko hagariza ubuko. Uyu muntu ntararya. Ntaki ntarakoza mu kanwa. Ntaranagira ku kazi. Imbizi ibintu byaratuyobeye se. Ndanamuhamagara ntanyitabe. Sheri. Sheri. Umuntu ashaka iki mwese? Mwabagiye mukamfira mu rugo. Oya, nge ntawunjya Abdul, ntawunjya rwose. Ubu se uriyicisha inzara ngo nawe upfe none unsigarire nde wundi koko. Abdul Sheri, ko mwisi ari wowe muntu nsigaranye, ubu uragira ngo bigende bite koko. Mwakwitahiye. Urabizi shumba, udutahe nisangira umwana. Mwigenda gati, oya sha mwigenda. Mumfashe tumujyane kwa muganga, muransigana umuntu arembye se ngo bigende. Ararwaye muganga ikeneye n'umwe kandi yamubonye mucoca amasinde yanyu natwe dusanze umwana wawe mana we Sheri muyacoce mana umfa Sheri reka nzane ibintu bisore basi mbikwegereza hano mu buriri ariko mbabarire ubugiye kurya ndahari ugiye kubanza nabiryo nshaka. Oya, ibyo ntabwo ushaka kubyumva. Ego kagato wegame hano kuri njyewe sibyo? Hano ego ubundi mugaburire nk'umwana niba ari byo ushaka ari kurya. Mvareka nkubwire iyo sahane
Itereke hariya tubanze tuganire Sabri. Mvara, urashaka ko tuganira iki utararya? Kandi umva umaze igihe kinini utarya koko. Urashaka kwicwa n'inzara sheri? Urashaka kumfagaza tutarakora n'ubukwe? Sabri na, reka amatwi ubanze bumve. Ndakumva. Uzi ko habura iminsi itatu yonyine ngo umunsi twateguyeho ubukwe bwacu ugere. Ndabizi. Abantu bose natumiye n'ubu narababwira ko umugeni wanjye yambwiye ko nta bukwe buhari. Urabyumva? Ntabyo wavuze sheri. Ntabyo nababwiye. Kandi njyewe mu itorero ryanjye bose narabandikiye nkabibabwira. Njye rero ntabwo nabwiye. Kandi nta nubwo niteguye kubibabwira. Mvira n'ukuri. Rwose. Kuko ibintu ni bibiri. Uwo munsi ngomba gusezerana n'umukunzi wanjye cyangwa bakanshyingura. Bakanshyingura rwose. Ngo icyabuto. Nta yandi magambo ufite mvugana nawe Sabri. Mvane imbere ibyo biryo. Rwose n'uwabitetse nabwiye ko ntabyo ndi burye. Umuti narawuguze ndawufite. Urumva. Igisebo nagira n'inkyuro za mu wambwiye ko ngukunda nibeshye. Nta handi nabihungira uretse gupfa. Nta kindi. Ikindi rwose. Ikintu cyitwa gupfura atinya kukakivugisha amatama yombi ko kabuto. Ndakivuga rwose. Nta soni. Ndakivuga. Niba ushaka gupfa uwo muti wuzane tuwusangire dupfane. Umwanzuro nanjye ndawufashe. Dupfane. Mbese muri make aho kugira ngo ubukwe bwacu bube uhisemo ko dupfa twembi. Niki ushaka? Niki ushaka? Uyu mukunzi wanjye mbabarira. Abdu. Abdu iki? Ndagukunda cyane. Urabizi nta nubwo nigeze mvuga ko ntazabana nawe. Nuko gusa numva igihe cyose. Igihe twaracyumvikanye Sabri. Urumva? Tukimenyesha abantu. Nyine ndabizi. Yego twashakaga ko nyogokuru aba mu bukwe bwacu. None se. Ariko si ko Imana yabishatse Sabri. Urumva? Ibyo rero ntibyatuma ujya gusembera kandi narubatse. Iyi nzu ari wowe nyubakiye. Mbabarira basi sibyo Abdul wanjye. Mbabarira mukunzi mwiza. Sinari nzi ko icyo cyemezo cyakubabaje bigezaho. Gitamba basa. Nyemerera urye n'ukuri ibindi ushaka byose nuko ushaka. N'ubundi ko ngukunda se kandi ntazigera ndeka kugukunda. Humura rwose. Ndetse nkigende ariko. Urya ariko. Usuko nagendaga numva kangira ngo wasinziriye we. Aha. Sinzira se sha ibitotsi nabivanya yarayira. Nyereka amafoto shawe, nyereka ndebe ko mwari mwaberewe. Mbabarira nta foto nimwe mfite. Oya nayo ntukajyubeshye. Ni mamonda namaze kwereka shangazi imitanya siba. Ariko n'ukuri uriya mukecuru yarantunguye pe. Ewe, nubwo atabugiye ariko narabibonye kunda umuhungu we sha. None se akunda ndebe ndi kwari. Nta mahoro yampaye. Yiriwe ampamagara ambwira ngo mwohereze amafoto nkayamwohereza mbese nyine yayatashye akoresheje ikoranabuhanga cyangwa niyo mpamvu umuhungu we yabushyizeho yari azi ko nubwo nyine atahageze ariko atakwihangana atabubonye ubwo buryo bw'ikoranabuhanga se akareka ntabwo ariyo mpamvu nuko mu bantu bize ku kigo kimwe hari ufite iriya bizinesi wayimutwerereye ngo nyine muri promosiyo yabo hari abantu benshi bari hanze batashoboye kuza nyine bashakaga kubutaha. Ese mama? None se wowe ko wansabaga amafoto kandi numva warabubonye. Nyine nashakaga wamera nkuganiriza. Ye? Nawe ntabwo udashaka kuvuga. Hagati aho nanjye nituruhuka nzahita nsezera. Usezera? Yego sha. Nzasezera amasenge n'akazi k'inaho ubu namaze kudepoza bari bisaba kwimurirwa ahandi. Ngaho. Nibidakunda nyine ubwo sinzi uko nzabigenza. Kubera iki Sirayira? Erega nanjye mfite ubukwe mu mpeshyi itashe re. Kandi nyine umukunzi wanjye atuye mu mujyi niho nzamusanga. Mva nayo sinajya nza gukora hano umugabo wanjye aba mu mujyi. Yewe. Ubu nawe barakujyanye. Barantwaye sha. Ega nta mpamvu yo kwirindiriza kuko n'ubundi uzareka ntumwicisha imbeho. Wa mugane. Kandi rero menye ko nanjye uzaza kunyambarira. Ntumve. Ko ibintu byo kwambarira abakobwa mu bukwe mbihazirayira. Nari navuze ko Sabrina ari bucura rwose. Singiye kuzamushanana. Oya sha umva sheri umva. Oya. Mbabarira nanjye ntumpatirize rwose. Ayi mbabarira ndakwinginze sibyo. Ayi n'ukuri ko Imana nyemerera bari njye babucura. Mbabarira pe. Urahatiriza nawe ugakabye. Ntago ari uguhatiriza. Kugira ntese sha.
Kuri mfasha. Sawa nyine. Ubwo rero ubukwe buzabera mu mugi. Gusha niho buzabera. Sazi n'ukuru nyambare hazaba harimo n'abasore beza bakorana n'umugabo wanjye bamwambariye. Wabona uhavuye ubonye iwawe. Simbizi irahira wibinshyiramo. Umenya nkwiye kubaza bakuru icyo nakora. Ariko rero isha nawe wihebye karepe. Ubu kuko hari imyaka 30 wari wagira. Nayo nzayuzuza muri uku kwa 12 sha. Nise nyine. Gusa buriya bariya abakobwa twiganye mbaruta. Kuko natangiye amashuri abanza ndengejeho umwaka. Ngeze mu yisumbuye nsibira kabiri. Nta mpamvu yo kwiheba mwana. Erega no kuri 40 n'umuntu aramubwira. Uravuze ngo uranyifuriza ko nzageza ku myaka 40 yose ngitegereje rera. Shahuri umugome. Mwese mushake mufite muri za 20 nge nzageze 40 nyiraho. Kuri kw'Imana ibyo bintu ntago nabikwifuriza pe. Sabri, kuri zese mwana wa? Ndishimye cyane pasta. Ndishimye rwose kumbona ukampobera unyita umukobwa wawe. Ariko kuba baraguhaniye ko wishyingiye ndikuraho kuri umukobwa wacu Sabri. Pasta, n'ukuri sinishyingiye pe. Ndababariye abantu ba hano mu itorero muvuze ko nishyingiye. Ikindi ndabizi hano umurimo bavuga ari kumvikana. Ari nayo mpamvu nkwinginga ngo nsabire nyobozi imbabazi banyemerere kwigisha abana bo mu ishuri ryo ku cyumweru rwose. Uzi ko nsigaye niganyira kuza mu materaniro kuko abana bambonye mamata ibibazo nafitiye ibisubizo. Sabrina rero karame pasta, ugomba kwihangana kuko urabizi neza uretse nawe n'abagutaye ubukwe bose barahanwe. Ni ukuri birambabaza iyo abana bambwira ko bankumbuye mu ishuri ryo ku cyumweru kandi ntari bubabwize ukuri. Iyo ngira ubushobozi bwo gufata icyemezo nari kuba narakubabariye, ariko nawe urabizi ntabwo mfite. Ugomba kwihangana ukamara umwaka wahanishijwe udakora umurimo wawe mu itorero. Okay, ariko mfite ikindi cyifuzo pasta. Mbwira ndakumva mukobwa wanjye. Ni ukuri mu nsengere nanjye ntwite nk'abandi. Abo twashakiye rimwe baratwite kandi nifuzaga kunyigira mu rugo rwanjye ndaransamye uwo munsi none nde. Ubusaka kanya ugize ubwoba Sabri. Aha, numvise hari abo mabuko yabwiye ngo wakigera mu rugo yari yasamye ngo none umwana we yazanye umugore wo kurya gusa. Izina rya Yesu nuko yavuze. Sabri rero ndakumva. Burya Imana iraguha ntimugura, kandi tuza kuko nukomeza guhangayika bizatuma bidakunda. Ndagusabye umfashe gusenga kuko natangiye kugira ubwoba pasta. Nta mpamvu yo kugira ubwoba Sabri. Girira Yesu icyizere kandi uhumure. Iyo aduhaye kubyara nawe izaguha urubyaro. Mwami Yesu byumve we, urabizi navutse ndumwe. Sinzi data, sinzi mama, maso ku maso muzi ku mafoto gusa. Yapfuye azira kumpa ubuzima. Ndakwinginze Yesu, iyo mpano yo gutanga ubuzima ndayishaka. Amen. Umwami Yesu rwose akurinda ikigeragezo cyo kubura urubyaro kuko biri mu bitesha umutwe. Umenya Nasara we, kuko nkunda abana cyane pasta. Uwivuga utyo Sabri, nta kigeragezo Imana yacu ishobora gutuma kikugeraho izi neza kutazakihanganira. Oya we, oya rwose Imana ibyumve, simbishaka, izi ko nkunda abana cyane, izi ko ntashobora kuba. Uwivuga ibyo Sabri, ahubwo hari ikindi ushaka kugusaba kusengera. Iki pasta? Agakiza k'umugabo wawe. Mwemereye inkunga y'amasengesho rwose dufatanye gusengera urubyaro no guha umugabo wawe gukizwa. Icyo si icyifuzo kimpangayikishije kuko umugabo wanjye nta kibazo afite pasta. Nigute wumva ko nta kibazo afite kandi usenga wadasenga mukobwa wanjye? Umugabo wanjye arasenga mu buryo bwe kandi akagerageza gutunganira Imana mu byo akora. Nta kibazo mufiteho pe. Ndabona rwose ni haruze mama ntereye ubwoba koko
Jye ngutera ubwoba? Uziko ndetse gukingura iduka nkaza amaguru adakora hasi nzi ko warembye. Nikaba nsanzwe yikuburira mu rugo nta n'ikibazo ufite. Eh, karibu umuzu mwana wa. Karibu. Wintu urye rwose nabonye ushobora kuvuta kiti. Ngahore, indi utagerye mama. Karibu umuzu yewe. Ariko simwaka byaramu. Yego. Sibwo nyinjije mu nzu nkurubana. Hoshya kantu kanze kumvira umubyeyi. Mwana n'umubyeyi se nyine. Rika mama, rwose nubwo umuhatira kurya. No kuri sinshonje rwose. Wabirya yewe. Kuki? Eh, urabona ibiryo byose naguteguriye mwana wa? Umugore wazinduka ajya mu kazi, ukazinduka umwirukankana ngo umugezeyo. Ukagaruka kutwirwa mu iduka. Ntashobora gutanga nibura gutekera ibyakumanywa. Wirwa wicira isazi mu jisho. Gusa hano mu gitondo urye. Ujye gutangira akazi nyine wari ufite imbaraga. Ariko se nawe rwose. Ariko urumva utihangayikisha ku busa koko mama? Umva reka nkubwire rwose. Narakuze sindi umwana. Mfite umugore unkunda kandi ntashobora kunyicisha inzara. Icyo rwose ukimenye. Ntabwo rero uzi nirwo nicira isazi mu jisho nko kubivuga. Ushaka kumbeshya nkaho ntatuye ino mwana wa. Abudu. Umugore wawe yirwa ku mashuri se. Utekerwa nande ku manywa. Izo mpungenge zishire mama. Rwose reka nkubwire. Dufite umukozi. Urabizi ko na mbere yo gushaka nari mufite. Rugaravu wanjye rwose azi guteka pe. Ubundi abiyoboye ko Rugaravu atazi guteka neza buryo. Arabizi nyamara. Ubundi se ikindi. Utekerwa n'umukozi wo mu rugo kubera iki warashatse umugore. Ariko mama. Umva, iyo avuye ku kazi arateka rwose. Ariko se ubundi ufite ikihe kibazo ko ntari umwana muto wawe? Reba mugenzi wa Shumbusho. Cyumbuje mufatanyije iduka. Agate samwitaho niho umujye murira ku manywa. Wowe wirwa. Impamvu abikora rwose nuko nta kazi afite. Umunsi nawe yakabonye siko bizagenda. Kandi rwose wimpangayikira cyane mama. Utazavaho urwara umutima. Nabuzwa n'iki guhangayika ariko abudu. Ariko uzuhangayikishwa ni. Ubundi se ubu umaze amezi angahe ushatse? Amezi? Kanumvira si amezi arindwi gusa se? Ngo gusa umugore wawe se ko mubona nkabona ni wa wundi ntacira nta seseme nta sereri abara wasimbuka n'abana yigisha hari ku mashuri y'incuke sakazi sakora abo mu baturanyi birirwe iwawe abagaburira ubundi buri uzabibona mwana wa uraseka suseka iki ariko rero mama akusimbuke rwose urantangaza. Kuva kera se wabwiraga ko gutanga biza n'umugisha. Ariko sinigeze nkubwira kuzana umugore ugaburira abana bo mu mudugudu wose. Ariko mama, iby'abana barya ntibizabura. Uretse ko atanabagaburira buri munsi nk'uko ubivuze. Nawe urabizi ko atirirwa mu rugo kandi bahaza ari uko ahari. Si ibyo? None ko adatwite. Ngo nibura mu mezi ari imbere ajya abagaburira harimo n'ubu. Ariko se ubu ameza angahe yonyine utangiye kuvuga umugore wanjye aratinze koko mama? Aratinze se gusa. Adatinda. Niba umusore n'inkumi bihengeka munsi y'umuhanda ukumva ngo bateranye inda. Umva ko baba bihengetse. Wowe ubana n'umugabo umunsi ku wundi yabuze iki ngo atwite. Ariko mama rwose urabizi gutwita si umuntu ubyiha. Kandi twizeye ko bizaba witangira kutwotsa igitutu rwose. Igitutu? Nakugwa ngo kikwereka ko mufite ikibazo. Nuko ayo meza arindwa arangiye mubana ntagutwite. Kandi abibira batambuka bateranizo nda ukumva ngo runaka na runaka. Urabizi mama. Ngiye ku kazi. Kandi ndagusabye rwose ngo ntuzazi wanjye uzanwe no kubaza umugore wanjye icyo kibazo. Urumva neza? Cyane rwose ndabikubwiye. Kuko kubyibaza nawe arabyibaza. Rwose mama ndakwinginze. Sinshaka kumwongerera impungenge. Umva nzaza mbibaze, nongere mbibaze. Urumva? Nge nakubajije ngo wumva ngo zizabimisha kugeza ryari. Nagusabye imbabazi ariko Shumbo. Basi se wagiye kwa muganga? Ntabwo se. Ariko ntasona gate? Kuri mbabarira. Ubu aka kanya wibagiwe ko batwigishije ko ari byiza kwihutira kujya kwa muganga ugikeka ko wasamye. Noneho warabiketse, uranipima umenya ko utwite, uratura amangunu kugira ngo ukunde ubimpishe. Shere, vuga buhoro udakangura umwana. Ariko umenya urwaye umutwe si gusa gate. Ni gute kuko watinyuka? Nanjye byarantunguye n'ukuri Shere.
numvise nameze neza nyine nibuka ko nakerewe kujya kwiteza urushinge ndavuga ngo mbere yo kujya kuri rwiteza reka nipime nuko nyine mpita nsanga byarabaye ariko n'ukuri ubu mwana wacu afite igihe kingana cy'agate umwaka n'amezi twari twarumvikanye ko bizagenda bite nyine ko tuzamukurikiza agize itatu atangira n'ishuri wibagiwe ute kujya kwiteza urushinge koko wabyibagiwe n'ukuri ngo usabye imbabazi pe usabye imbabazi sinabihaye agaciro numvaga ko n'isi barimwe ntazahita nsama pe maze unasanze warasemye ntiwambwira ngo tujye kwa muganga kandi nuko atari wowe shumba atekereza gutinyuka kubwira umuntu ngo ndatwite umwana afite umwaka n'igice kandi mwarumvikanye ko muzamukurikiza afite imyaka itanu burera agatesi karame burera agatesi ndakumva mu buzima habamo ibyo umuntu yifuza n'ibimubaho atabyifuza yego kuba byaragenze bityo harimo uruhare rwawe n'urwanjye nibyo wasibye kwiteza urushinge rwo kuboneza urubyaro ariko nanjye nararangaye nindi iyo nkurikirana nkakwibutsa n'ibyari kugenda bityo ikindi rega iyo nda ntiwayiteye n'inge wayiguteye urakoze cyane sheri wanjye nukuri numvaga umunsi wamenye ko ntwite uzandakarirukana ikindakaje rero ni ukumisha ko utwite kandi ubizi neza ko wagombaga kubimbwira tukajya kwa muganga nukuri urakoze umutima wanjye uratuje mu gitondo turajya kwa muganga ikindi kuba utwite ntibivuze ko nshukiriza umwana ataragira imyaka ibiri kandi abagore ndabazi ubu ngubu bazatangira kubikubwira bagenda bahuhisa amagambo ngo ngukina ngo iki amagambo agenda abe menshi usanga uramucukije uzancukiriza umwana abagore bandi nzabwira ni bandi uko ubizingira inshuti zingahe ndabizize ko ejo bundi najya kubona nkabona uramucukije ngo bakubwiye ngo ni bibi oya ni ukuri umwana wanjye ndabizi ko muhohoteye gutwita akiri muto sinzanamuhohotera mucutse imburagihe rugaravu karame mabuja icyo cyayi kigeze wakizanye koko shangazi wacu byabyaye bisubize rugara reka nihangane nsindagire ngo ufashe rugara mereza neza ariko sabi mena wajye witonda ngaho ugenda mama wihangane ko nasabye rugaravu kugutekera icyayi nuko nameze neza maze iminsi mfite isereri ndibwa no mu nda cyane none n'umutwe ndumva wamenetse utarwara umutwe se wakwirirwa umanitse amaboko mu nsengero usakuza ngo urasenga ugira ngo ntumene ku mutwe se umusatsi asibye gusenga si byo byandwaje umutwe mama ndakeka ko nshobora kuba narawutewe n'uko n'ubusanzwe maze iminsi nameze neza ariko saburi waba ubizi ko agatesi washumbusho uba twite umwana wa kabiri ndabizi mama waba uraha mu rugo rw'umwana wanjye muri iyi minsi gusa ndabizi ko uhangayikiye ko natwita kandi natwe nuko turahangayitse mubyeyi ariko nyine sitwe twihe igihe n'ikigera imana izato wivuga imana arasubanu watara kuko ntayo uzi umva agasuzuguro ke mbese uranatinyuka ukanyimyoza yewe muko n'ubundi waje mu rugo rw'umwana wanjye ntagushaka kandi uko wari ujemo niko uzarusohokamo abuduru na mubyara umwana umwe sinshaka kumurimbura ngo iki none umwana wanjye apfuye atabyaye urumva byaba bigenze bite ntiyaba arimburanwe n'imizi uzasohoka mu rugo rwe muzanira undi mugore mwiza ubyara mama mbabarira n'ukuri nsanzwe ndwaye umutwe sinkeneye uravuze ngo ngewe ndakumena umutwe saburi ntabwo ariko mvuze uvuze ngo iki gusa nyine ndawurwaye kandi uravuzwa n'iki se kugonda ijosi ku mwana wanjye ahari ngo agusegure ko no kuba udatwite ntacyo bimubwiye kandi mbizi ko wamujunjitse yego yesu ngewe rwibiki cece kabona mama abudu uraje mwana wa uraje ndebera ubundi se ko nta pikipiki numvise ubu ngubu rwose naje kare nariryamye ngo waje ryari naje kare rwose hanyuma iri shyano niryanambwira mama umugore wanjye si ishyano oya mbabare ni ishyano ribi ndetse wumva impamvu atakubwiye ni uko yari azi ko nsinzwe kare nani wumva neza abudura umwana wanjye humuka
Umugikeri. Doye ntutekereza ko ari ikibazo kuba uyu mugore atagutwitira ngo nawe ugira akana gatambi wawe kumbuka. Uyu mugore ahamagara abana ba rubanda akabagaburira ibyo wahashye. Yego ye. Shumbusha inshuti yawe. Umugore batwita umwana wa kabiri. Ibyo se bihuriye he n'umugore wanjye kandi mama? Bitahahurira se. Abudu. Yene yabuzukura umwana wa. Warongoye ubizi ko mbashaka. Nakubujije uyu mukobwa uranguranira. Aha niho nari ngutegeye ngubone ko wahisemo nabi. Mama, ndagusabye rwose. Tuza rwose umwana natwe turamushaka. Hanyuma muraburi iki? Imana iziko tumushaka izamuduha. Urumva neza? Uyu mukobwa ntazakubyarira nabizi neza budu. Ndabizi neza kuriya mukecuru wamureze yamumurikiye abazimu biwabo. Abantu batazi aho. Ubundi wabagiyemo kumara iki mwana wanjye? Urarira sorera ibiki? Aha. Akuguramo ukurikira ujya he yabudu? Garukira aho mwana wa, garukira aho. Ndakwinginze mwana wanjye kanguka rwose. Umva mama, nanjye ndakwinginze tahi wawe. Ugize ngo iki? Uranyirukanye abudu? Ndakubwiye ngo jya mu rugo iwawe. Unyirukanye iwawe? Buretse gato. Ndaje nkwereke. Kugira ngo ubone ko nakina kandi ngomba kukurwanaho kuko nakubyaye urumwe. Ngiye gukora ikintu utatekerezaga ko nakora. Igiki ubwo? Na kwezi gushira ntabonye abapangaye. Abapangaye bo kugera gute mama? Nakumvise ariko mbabaye ndeke sinshaka kuvuga sho. Ariko se urashaka kwirebera filime muri telefone yawe utuje. Sabrina. Usi kukomeje kurira wajya kubona ukabona nange ndariza. Sabrina. Usanga utameze neza kandi wanze ko mujyana kwa muganga. Isereri ya hato na hato kuribwa mu nda kujya kubona ukabona unavuta ari mu mihango none ngo hajemo n'umutwe. Ibizi narinzi ko Imana yabinkora mtu. Ariko ihangane rero. Ukwezi kwa mbere narihangaye, ukwa kabiri kurushaho ndihangana, ukwa gatatu ngira ngo iraje nsubize, ukwa kane kuratambuka iratinyuka umwaka urashira urarengana twita ihangane. Ariko ubu koko nayikoreye igihe cya gituma Imana bigeza aho koko. Sabrina, nta cyaha wakoze, urumva neza, kandi siyo mpamvu yo kurwara ngo wange kwivuza rwose. Urashaka kwiyahura se hanyuma aba ngiye gusigara mu gahinda? Kuki ushaka kumbabaza koko Sabrina? Oya sheri, sinshaka kukubabaza rwose. None urashaka gukora iki koko? Imana irabizi neza nkunda abana kandi mbakunda n'umutima wanjye wose ntacyo nyishira bireba. Nibo nirirwana nabo mu kazi nkora, nibo mpamvu nahisemo kwiga kwigisha inshuke. Nibo bantu banshimisha muri iyi si. Kuki yahisemo kunyima umwana wo mu nda yanjye kuko? Igihe kizakira ariko tuza Sabrina. Imana ko yari izi neza ko mpaba uko nsanzwe atankunda. Kuki yongeyeho iki cyasha cyo kumungabiza kuko? Uretse cyokere cya mama ariko ntarirarenga Sabrina. Ntarirarenga ryawe ndarirambiwe abdu. Uravuga ko ntarirarenga uhereye kuki? Nyamara rero. Ko mama wawe avuga ukuri, ubu koko kwa shumbusha bagiye kubyara umwana wa kabiri turaho tukanuye amaso. Sabrina, kwa shumbusha ni kwa shumbusha, hano ni kwa mutu, urumva? Noneho ndumva n'umutwe wenda kumeneka. Atari wowe se Sabrina. Sheri, tuza, tuza rwose. Bwira umutima wawe uti umutima wanjye guba mu gitereko kuko budura arankunda. Sibyo? Winshuka mtu. Nakungushuka. Winshuka ngo nuze kandi mabuko atatura. Atangiye no kuvuga amagambo mabi kuri nyogokuru wanjye w'ingenzi. Buriya reka nawe si we. Arabiterwa nuko ababajwe nuko atabona umwuzukuru. None se uwo mwuzukuru ko ntamwiha, nkaba nafite icyo nakora ngo mubyare uyu munsi, aragira ngo mbigenze nte ngo. Sabrina, uri umugore wanjye kandi njye ndagukunda. Urumva neza, ndakwizera. Nzi neza gusenga cyane. Ndasenga ariko Imana nayo yaranyihoreye abtu. Yaranyihoreye rwose. Baby, my baby. Mbabarira wigira rwose. Nuko urashaka kumbabaza. Abtu, sinshaka kukubabaza. Mubishaka kare namaze kubabara koko.
uwe nakusezeranije ko ntazakubabaza kandi ko kukuntu baba yari wo mubabaro wanje nundura ri urumva se ndi bumererwa nteko ndakwinginze uyu musozi ntuzansige habdu ubukwe ari imyaka ibiri nibinde tutarasubizwa ntuzampinduka indahinduka ndi koko umpinduka urambabaje cyane Sabri ubuze sinjye wakubwiye ko nzagukunda iteka ryose ko nzagukunda dukize cyangwa dukennye nkazagukunda uri muzima cyangwa urwaye nkazagukunda ubyaye cyangwa utabyaye iryo sezerano ni benshi barirengahere abo bandi si njyewe ariko Sabri ahubwo reka nkubwire icyo unyemerera rwose niba udashaka kumbabaza urumva mbabarira wemere kwivuza dore umaze iminsi utameze neza uva ukavuga ngo imihango yisigaruka uribwa mu nda isereri n'umutwe rwose ndakwingiye nyemerera tuzajye kureba muganga tubimubwire wenda yanadufashe ikibazo dufite kigakemuka sibyo ubwo rero wari uzi ngo ugiye kwibaruka nawe baragushutse cyane jembaga n'imana yombo kwibamba nanu iriya myenda yose wanitse warangiza ukaza kwiryamira mu ntebe za shobuja nuko ahubwo nari naniwe mba nk'uwirambitseho gakeya nabakirimba ndi kwirebera utuntu hano gatotsi gahita kanjana nawe ubundi narindi maso none se ko badahari bagiye he rugara rero mahabuja amaze iminsi atameze neza ambwiye cyane pe ko nari nabuze ukonza nanjye nageze iwacu ngiye mu biruhuko nsanga umukecuru wanjye ararwaye ubwo rero mu gitondo nabyutse ndi kubona databuja ari kumushyira ku ipikipiki aramujyana ntiba bagiye mu buvuzi bwa gakondo naho napfa kubimenya niba banagiye mu bitaro ntabibwirwa n'iki ku iki umeshe ikirugara ntacu nguhisha ariko rero buriya umenya mabuja baramuroze hoshe igenda kubera mu minsi zisize shangazi yaje hano numva aramutuze cyane arangije aramubwira ngo bamumurikiye abazima kuki ahisha rero iri n'ibanga uramenye utazamvamo yewe mbura nta muntu n'umwe uzi ko ibyo bintu nabyumvishije kandi rero nje nangaga ikintu cyababaza mabuja kubera mabuja wanje ni umwana mwiza pe umwana mwiza se kundusha rugara yego nawe ntaho uri mubi ariko uriya mudamu agiraga umutima mwiza cyane nubwo nyine yifitiye ikigeragezo cy'uko nyine nyirabukwe atamukundaga ariko nawe bimubuzaga kuba mwiza da yewe shangazi nawe ntumurenganye dizi akunda umuhungu we cyane burya cyane uzi ko se tubana ndabizi ko ataryama abyuka za saa cyenda asinga akanyuzamo akarira numva ngo imana yamuhaniye umwana yamuhaniye umwana gute kuko nyine ngo yashatse umukobwa utari uwo mu bisilamu nyine shangazi bavuga ko ari igihano are reza ubwo tuvuge ko muri bo nta n'umuntu n'umwe wahura n'icyo kigeragezo yamva babamo bahura nacyo ariko nyine umuntu mukuru anabizi neza da wivuga guco reza uje uramenya ko utari umukecuru n'uje uratekereza nk'abari abashangazi ariko rero rugaravu ushobora kuwukunda nyoko buja cyane mpabuje ndamukundaga cyane reka ni umuntu mwiza hanyuma se shobuje nawe uri kubyumva nyine ntabuduru buriya ndamukundaga cyane sira uzi ko yambwiye ko azanyishyura amashuri nkiga imyuga zo gusudira ubundi yarenze akampa akazi yego kwawe ugize imana yewe uzaba ibyaza umusaruro rero cyane rugara ubwo nsanze badahari rero reka njye kureba shangazi ubwo ndaza kugaruka nimugoroba n'ubundi ndarara rugara rugara wowe rugara yego iki kivarisi si kivanye shanga karame reka ngo utuye reka shisha bugufi
Nakwitabye kandi nkwitabanye n'amasabuti ganje rwose. Tarakemikiraho gutera amasaruti. Ugenda upfa kurira ibintu byanjye nzanye mu karifani gaparitse hariya epfo ku irembo. Kose ni amahoro shanga. Sawa kandi nzanga mu biterure mpaye nka. Iki kivari si cyari kinsize mu mvune mwana we. Usiku kiremereye. Yo, aisha we, ni mugiye hano. Inzu yanjye nyishyizemo apangaye. Ubundi kuba hano nyine ngo mpangane n'uriya mugore yandagiye umwana. Ye? Ngo iki shanga? Kukanuye amaso se nkugize ikibazo ayi. Humura hano mu rugo rw'umwana wanjye. Tuzabana nk'uko twabanaga iwanjye. Mbensotse se mbareke mubanze mubiganireho ntacyo tuganiraho muga ikiza nuko batabara ubuzima bw'umugore wanjye none se umwana shire bwo wirangagije igihe tumaze dutegereje umwana koko birumvikana ko ufite impungenge ariko nkuko nabikubwiye umwana akura ari uko ari muri nyababyeyi iyi rero yitwa ectopic pregnancy bivuze ko isama ryabayeho ariko umwana ntiyimuka ngo ajye muri nyababyeyi aho agomba gukurira tuyiretse rero ashobora kuba kwangirika kw'izindi nyama zo mu nda ushobora kubura amaraso yewe yanaguhitana rwose mbese nk'uko nabibabwiye ikiza no kugufasha ikavamo nakunda nanjye nagukoreye iki koko reka kuje ariko Sabri ubuse nakire kutandemeye ku mubyeyi nk'abandi ubu tuvuge ko ntagira nyababyeyi ntacyaha wakoze mada kandi nyababyeyi urayifite ariko si wowe wa mbere ibi bibayeho duhura nabyo kenshi muri aka kazi kacu dukora nanjye bimbayeho nta nubwo umugore ahita amenya ko ari uko byagenze kuko hari n'utumva ikimenyetso na kimwe ariko kuriya kuribwa mu nda kubona uva utari mu mihango iyo sereri se byari ibimenyetso by'ikibazo wagize ikintu ntibivuze ko utazongera gusama muga ngenda kumva rwose sheri muganga yabidusobanuriye bihagije urumva utemeye ko ivamo yaguhitana kandi n'umwana ntabite mbese muga ntacyo wakora ngo utabare umwana wanjye wenda ngewe niyo napfa uvuze ngo ikisaburi niba mama wanjye yaremeye kubura ubuzima buma se urumva ari iki ntakora ngo mbe umwana wanjye ubuzima tandukanye ibintu Sabri mama wawe yabuze umwuka amaze kukubyara bitandukanye rero n'ikibazo ufite rwose byose si ibibazo muganga akubwiye ko iyo nda idashobora gukura kuko itari umwanya igomba gukuriramo niko bimeze aho kugira ngo rero ikwangize waretse bakagufasha ko ibyo nkubwira ndabizi neza ubwo nyine mukora ibyo mugomba gukora ntandi mahitamo mfite ntakundi rwose ngahakira mugihe n'umuforomokazi abafashe kubona igitanda namara kubafasha ibyo agomba kubafasha ndaza kubareba none se turanajya mu bitaro muga ni nk'umunsi umwe cyangwa ibiri gusa kundeba se nakunyine Niko, mama kareka kuzanira akagare wicaremo gusunikeze. Reka yewe ibyo dutugaye urazana akagare kuko nakoze iki. Umugore nkanjye utazi gutwita urumva umfite izihe mu nda. Ariko ndakwinginze rwose wivuga gutyo. Imana yararebye isanga ari ngigomba guha iki kigeragezo koko. Ariko reka kwitotera. Imana ishobora gutwitisha umusazi ntamenye ko atwite. Akirirwa yiruka mu muhanda akarara mu bigunda nyamara inda igakura. Yararebye isanga ari nge ntashobora gutwitita mukuma. Wikwitotombera Imana mukunzi wanjye. Sibyo. Ndakwinginze rinda ururimi rwawe kugucumuza. Sibyo nako ndabihinduye abdu uhinduye ibiki umva nkubwire tujye kwivuza ahandi ngo kwiki ushobora gusanga ngeze ku rindi vuriro bambwira ko hari ubundi buryo bamfasha umwana wanjye ntavemo muri iki gice cya mbere cy'umukino umutima w'umupfapfa wanditswe na Kubwimana Seraphine mwumvisemo Sabrina mwakinuye ni Ranze Denise Abuduru mwakinuye na Twagiraheze Variste Violeta mwakinuye na Murizaboro Marie Antoinette Shangazi mwakinuye na Maria Cecile Aisha mwakinuye na Karangwa Liliane Dr. Rwema mwakinuye na Ndabanane Rwema Jean d'Or Kuruwa Shumbusho mwakinuye na Ndayambaje Jimmy Agatesi mwakinuye na Maria Olive Pasteur Claude mwakinuye na Nitegeka Graciane Mukabaranga mwakinuye na Mukeshimana Jeannette
Laila mwakinewe na munyana na Isa uwabakinye Rugaravu ni Nsabimana Eric umutoza wabakinye akaba ari nawe wafasha amajwi akanayatunganya ni Mugiraneza Samuel ni mugira ijoro ryiza. Ikinamico.